nibyo bintu bitatu ngira ngo umukozi w'Imana wibwira ko ari hakorera Imana uyu munsi abanze yisuzume arebe ngo ko ndi muri uyu mwanya nahawe izi nshingano zo gukorera Imana ndi umukozi ukwiri bitabaye ibyo ndabatangariza shehe mwandike inzandiko zisezera ku murimo w'Imana ubasha kwicara aho ngaho pasiteri ntago yabimenya ubasha kujya muri korale perezida ntago yabimenya ariko umwuka wawe bwite n'uw'Imana rimwe na rimwe rero ukunda gusanga abantu bibwira yuko idini byarangiye kumva ko ari umupantekoti akumva ko iyo ngiyo ari itike akumva ko iyo ngiyo ari visa oya kwari ukubabwira ngo umutambyi ni muntu ki umutambyi ni umuntu zaburi nshya Hallelujah. Yesu nashimwe. Imana yembeye yuko mpagarara hano hantu. Jyubahagaze imbere nduwe Imana yongereye iminsi yo kubaho. 2019 ntagomba nkiriho. Yesu ashimwe. Imana yari izi ko nzamenyana na Kolar Shalom muri iminsi niyo turiho dukora umurimo w'Imana nkuko mwabyumvise. Hallelujah. Ntago ntinda inyuma yanjye hari umwigisha. Impamvu mbabwiye ngo nuguhanura nuko ari ibintu umuntu aba adasanzwe akora buri munsi buri munsi iyo Imana yashimye rero ko uhagarara imbere y'itorero ringana ritya hari iki bishaka kubwira abantu bateranye haleluya abantu nje guhanurira ni abakozi b'Imana reka turebe abakozi b'Imana bari muri iri teraniro umuntu wiyumvamo ko ari umukozi w'Imana nagire gutya ubwo niwe nje guhanurira utari umukozi w'Imana ubuhanuzi ntagari ubwawe haleluya Yesu ashimwe. Turasoma mu Baroma ibice 12. Turasoma umurongo waho wa mbere. Turihuta amasaha yagiye. Titire y'amagambo iravuga ngo imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo. Haleluya. Twihute tuhagere. Reka nsome nihuse aravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye amen haleluya ariko kuyikorera kwanyu kugize gute niyo mpamvu navuze ngo nje guhanurira abakozi b'Imana abantu bariho bakorera Imana Yesu ashimwe nje kubinginga nje kugira ngo twibukiranye turebe ngo turi bantu ki turi bande Ese turi abakozi b'Imana by'ukuri nk'uko turiho tubyibwira. Ese turiho turakorera Imana yacu. Haleluya. Nuko bene data ndabinginga. Pawulo yabwiye aba Baroma ngira ngo hari yarabarebye abitegereje arareba asanga bashobora kuba hari ukundi kuntu bashobora kuba bariho bagenda. Arangije akoresha ijambo rivuga kwinginga. Twese turi abanyarwanda. Iyo umuntu ari hakwinginga nuko usa nkaho wananiranye. Nuko usa nkaho hari ukundi kuntu uriho witwa araje bavuga ngo ndabinginga kandi nta nubwo yabingingaga bisanzwe yarabaye ngo ndabinginga kubw'imbabazi zima ndabinginga abantu bashe ndabinginga abakozi b'Imana bashe kubw'imbabazi zima ngo nimutange imibiri yanyu igire gute ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana Imana yacu ishimwe Reka twihute tutarahagaruka aha ngaho ngo tuhatindemo tujye kuva ibice 29 kuva ibice 29 turahera ku murongo wa mbere amategeko yo kweza abatambyi impamvu nje ahangaha ni iyihe ijambo ry'Imana ryatubwiye mu Baroma ngo kubw'imbabazi z'Imana nimutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana hari ahantu tuhafitemo ibintu bibiri harimo umutambyi hakabamo n'igitambo Imana yacu tugirire neza twebwe ubwacu turasabwa cyane n'ijambo ry'Imana kuba batambye kandi icyo dutamba noneho ntagari ya mfizi y'intama
icyo dutamba ntangariza numa zintungura ahubwo ijambo ry'Imana natubwiye ngo ni dutambe iki imibiri yacu nibajije rero ndabangwa aba bantu ba Sheri ndababwira ngo iki ndabango dukwiye kuza tukibukiranya ibi bintu bibi tukareba ngo umutambyi ni muntu ki ese atambate ese igitambo kimeze gute ubundi dusenga Imana tugende haleluya ibi aba ari byo ugirira Aroni n'abana be ngo ubereze ngo ubereze kunkorera umurimo w'ubutambyi ujyana ikimasa kimwe n'amasekurume y'intama abiri adafite inenge n'imitsima itasembuwe n'udutsima tutasembuwe twavuganywe n'amavuta ya Elayo n'udutsima dusa n'amabango tudasembuwe twasizweho amavuta ya Elayo uzabivuge mu ifu y'ingezi y'ingano ubishyire mu kibo kimwe ubizane na cya kimasa na ya masekurume kandi uzanane Aroni n'abana be ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ubuhagirireho wende ya myambaro wambika Aroni yakanzu ibanza ku mubiri na yakanzu iriho efodi na efodi na wa mwambaro wo kugituza umukenyeze wa mushumi waboshye na waboshwe n'abahanga kuri uri kuri efodi umwambike mu mutwe cya gitambaro kizinze ugishyireho cya gisate nicyo gisigo cyera Imana yacu tugirire neza hanyuma tugiye ku murongo wa 30 haranditse ngo kandi uzabaze igicaniro cyo koserezaho umubavu ukibaze mu musheta harakomeza haragakomeza hagakomeza ntabwo ninda kubera ko nababwiye ko twihuta hari condition hari amabwiriza ya yuko umutambyi agomba kuba mese bavanguza na Aroni kandi umuzanane n'abana be mu mwuhagire mu mwezi mu mwambike n'imyambaro mu gituza hari n'ikanzu ibanza ku mubiri hari n'indi barenzaho ndetse no mu mutwe kandi ngo nurangiza ubazanane n'abana ubeze nurangiza ku murongo wa 30 ngo uzabaze igicaniro cyo koserezaho imibavu ukibaze mu mushita n'igicaniro cyo koserezaho nacyo kiba gifite uburyo kigomba kuba kimeze ibi aha mukuva hari amabwiriza y'uburyo bwo gutamba n'umutambyi n'igitambo ntago twabijyamo ni ibintu birebire cyane ariko icyo nshatse kuvuga ahangaha kwari kubabwira ngo umutambyi ni muntu ki umutambyi ni umuntu wera umutambyi afite uko yambara umutambyi afite uko agenda none ngo yabageze imbere y'ihema ry'ibonaniro abango mubanze muhatambira igitambo Imana yacu ishimwe icyo gitambo rero reka tubanze turi ngo cyo kimeze gute umurongo wa igice cya mbere ku murongo wa gatatu haranditse ngo natamba igitambo cyo koswa kitagabanije natamba igitambo cyo koswa kitagabanije cyo mu bushyo atambe ikimaza kidafite inenge agitambire ku muryango w'ihema ry'ibonaniro kugira ngo yemerwe ari imbere y'Uwiteka Imana yacu tugirire neza haleluya noneho ngo igitambo cyo ngo nagitamba agenda areba ikimasa kidafite iki inenge ngo narangiza gitambire imbere y'ihema ry'ibonaniro kugira ngo abone kwemerwa Imana yacu tugirire neza nababwiye ngo naje kugira ngo twibukiranye turabatambye ni ku ijambo ry'Imana ritubwira hari igihe dushobora kuba twicaye hariya tukibwira ngo abakozi b'Imana barasengewe bahaye ubushumba bahaye upasteri abo nibo batambye twese turi abakozi b'Imana siko twatangiye twemera imitima yacu iratwemerera neza yuko turi abakozi b'Imana hanyuma ijambo reka kubwira ngo ndakwinginga rero tamba umubiri wawe ube igitambo icyo gitambo ni igitambo ki uyu munsi umubiri wawe ufite nk'igitambo kizima kuko ijambo ry'Imana avuga ngo umubiri wawe ho igitambo kizima dukwiye kureba niba imibiri yacu ari mizima kuko ibitambo ntago bajya gutamba isekurume ngo bayijyane bayibaze yapfuye barayishoreraga bakayijyana ari nzima niyo mpamvu ibi bitambo by'imibiri yacu bigomba kuba bizima Imana yacu ishimwe
hanyuma ntago ari igitambo gusa kigenda ngo bibe ari imfizi y'intama ihebeba cyangwa se ari ihene cyangwa ari intungura nzima kuko mwese murabizi ko ngo n'izo ntungura bazirukankagaho bakayifata ari nzima ntago bayirasaga n'itopito ngo bayifate yapfuye oya bayijyanaga ari nzima niyo mpamvu rero imibiri yacu mizima ntago igomba kuba mizima gusa igitambo ngo cyabaga kidafite inenge none n'imibiri yacu ijambo ry'Imana ratwibutsa reka tubwira ngo ibi bitambo bizima ariko bigize gute byera imibiri yacu irera ibi bitambo bizima byera icya gatatu nagira ngo mbibutse ijambo ry'Imana ratubwira ngo kandi bigize gute bishimwa n'Imana nibyo bintu bitatu ngira ngo umukozi w'Imana wibwira ko ari hakorera Imana uyu munsi abanze yisuzume arebe ngo ko ndi muri uyu mwanya nahawe izi nshingano zo gukorera Imana ndi umukozi ukwiri Imana yacishima umukozi ni umutambyi kandi akagomba gutanga iki umubiri we umubiri we ukaba ari muzima ukaba wera ukaba ushimwa n'Imana haleluya muzima wera ushimwa n'Imana ubwo nibwo buhanuzi numva nshaka kubabwira iki gice uyu murongo wa mbere noneho urangiza uvuga ngo ndabingiye ahubwo imbabazi z'Imana mutanga imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera kandi bishimwa n'Imana noneho bagasobanura ngo icyo gihe nubikora bizaba bimeze gute avuga ngo niko kuyikorera kwanyu gukwiriye turiho turakorera Imana abaririmbyi muriho muraririmbira Imana abavugabutumwa baravugira Imana abigisha barigisha ku by'ishambo ry'Imana kugira ngo abantu bihane ariko uriho urabikora urinde urabikora nk'umuprofesiyonel urabikora nk'umuntu wemewe ese Imana yikureba irakureba igasanga uri umutambyi ushimwa nayo ese Imana yikureba irakureba igasanga igitambo cyawe gishimwa nayo hatabuzemo na kimwe niko kuyikorera kwanyu gukwiriye Imana yacu tugerere neza ntago ugomba kujyana igice igitambo ntago kigomba kugenda gifite intenge oya kigomba kuba kera kigomba kuba ari kizima kandi kigomba kuba gishimwa n'Imana bitabaye ibyo ndabatangariza shehe mwandike inzandiko zisezera ku murimo w'Imana ubwira Imana ngo ntago dukwiriye uturisuzumye dusanze tutaraba abakozi b'Imana kubera yuko turi abatambyi badashyitse mbere iyo umutambyi ngo yajyaga gutamba atera ateshejwe ngo yagwaga aho ngaho ariko uyu munsi Shalomo yaririmbye amaraso ayo maraso ya Yesu yaratwejeje amaraso ya Yesu niyo atuma tudahagarara ngo twikubite hasi twume amaraso ya Yesu niyo atuma uba muri korari ukihishamo kandi byaracitse kubera ko arataka araniha akavuga ngo bamumuretse wendesho ihangane gato mana wenda reka turebe ko yakwihana reka turebe ko hari ukuntu yahindukira ahari ariko mbere ngo uburakari bw'Imana bwarazaga agahita yikubita aho ngaho Imana yacu tugirire neza Baroma bice 8 niho hari amagambo nanone nk'aya ngayo mu Baroma bice 12 ibi bice ndabikunda cyane kubera ko ngo ni imibereho ndetse n'ubuzima bw'umuntu wemeye kuba umukristo abanga umwuka w'Imana nguhamanya n'umwuka wanjye ko ndi umwana w'Imana haleluya ubasha kwicara aho ngaho pasiteri ntago yabimenya ubasha kujya muri korale perezida ntago yabimenya ariko umwuka wawe bwite n'uw'Imana bibyombi bihamanya neza ko ushyitse n'iri jambo rero ndagira ngo mbabwire ngo aka kanya ongera ubaze umutima wawe ubaze umutima ngo ese ndi umutambyi ese ntambiki ese niba nitwa ko nkorera Imana ndashyitse Imana yacu tugirire neza mu kazi dukora abantu bafite abakoresha iyo ukoze amakosa baguha amabaruwa atatu bakakwihaniza kagusaba ibisobanuro ibaruwa ya gatatu
yamara kukugeraho uhita wumva muri we wisezereye ukavuga uti birarangiye hagakurikira yikubwira ngo uhagaritswe ku mirimo cyangwa rimwe na rimwe ukegura ku bushake Imana yacu tugirire neza nawe rero mu murimo w'Imana urimo ushobora kwireba ukavuga uti umva ubu ndaboniye ari ya mbere cyangwa si ibaruwa ni ya kabiri cyangwa si ni ya gatatu ndabana nkwiriye kwegura nkava mu byo ndimo kuko ntacyo byaba bimaze ariko haracyariho ibyiringiro haleluya Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi Yesu aracyateza amaboko kugira ngo twongere twihane duce bugufi tumenye icyo turiho dukora njya nkunda kubwira ntungo nkavuga ngo ariko rimwe na rimwe tujye twibagirwa ko dufite misiyo yatuzanye hano aha hantu turi ntago twahazanywe no kuririmba n'amajwi meza dufite aha hantu turi ntago twaje kugira ngo ku cyumweru tujye twambara neza dutanga oya aha hantu turi twaje tugira ngo hatubere inzira itugeza hehe mwijuru rimwe na rimwe rero ukunda gusanga abantu bibwira yuko idini byarangiye kumva ko ari umupantekoti torero ryiza torero ry'umwuka akumva ko iyo ngiye ari itike akumva ko iyo ngiye ari visa oya ngo buri muntu mu itorero abuweshejwe muri ryo buri wese afite uburyo azahamagarwa n'uburyo azagenda ariko twe kwibagirwa ko hari misiyo yatuzanye aha hantu haleluya twisuzume rero mu mitima yacu tube ngo mana ko twibukijwe ko duhanuriwe ko umukozi w'Imana ukorera Imana kuyikorera kwacu gukwiriye ari uko dutanga iyi mibiri yacu si ukwitanga gusa ngo wirirwe mu rusengero urepeta ku wa mbere no ku wa kabiri cyangwa siri mu cyumba cy'amasengesho uri umuhetsi oya ntabwo ari ibyo gusa ugomba no kurangwa se ko mbikora ndabikora nemewe ese uyu mubiri wanjye ngiye gutamba icya mbere ndawutamba mbyemerewe icya kabiri ese ko ngutambye urera ni muzima urashimwa n'Imana nurangiza ushyireho vi uvuge ngo mana ndumva umutima wanjye umpamiriza neza yuko ndi umukozi wawe ndumva ngukorera ndumva kugukorera kwanjye kwera kwemewe ari kwiza kandi gushimwa nawe nyiringabimana kuko perezida ntazabimenya mushumba ntazabimenya umuyobozi w'amasengesho musengana ntazabimenya bizamenywa n'Imana data twese bizamenywa nawe ubwawe kuri ukorera Imana tujya dukunda kubivuga ngo yo ngo uriya muntu ngo yari umukozi w'Imana ntawamenya kuko ijambo ry'Imana ritwibukishije uburyo condition yo gukora tumenye uburyo dukoramo tudatumwanya haleluya haleluya abakozi b'Imana mutere haleluya haleluya kandi numva yarari habivanga haracyari ibyiringiro haleluya uhereye none ufata icyemezo uvuge ngo singiye gutera waraza singiye gutonda iperu gusa mu bakozi kandi ngiye ntariho nkora uhereye none ngiye gukora Imana yacishimwe masaha yagenda soje nicyo ngicyo numva umwuka yampaye kubabwira Imana yacishimwe nyuma yanjye hari umwigisha araza gutanga inama ariko ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu kugize gute gukwiriye ibindi n'ubusa ndagushimiye Imana yacu nsiza ngushimiye aka kanya keza unyemereye ko mpagarara hano imbere y'itorero rya She ushimye kunyuza aya magambo mu kanwa kanjye data busha mwiza ahari wabonye ko ari kimitima yabo ikeneye ariko ndakwinginze kugira ngo uhereye none uduhe gufata icyemezo kandi uduhe kuguma mu ntego yacu kuko icyo dushaka no kuzakubona kandi tukaza dufite ubwiza udushimira tubwira ngo nimuze abankoreye ijambo ryo kutubwira ngo ntiwigeze kutumenya iryo ntago turishaka uhereye none turashaka ko utumenya tukiri hano
mwami imana kandi natwe tukisobanukirwa tukamenya uburyo bwiza bwo kuba abatambyi tukamenya n'igitambo cyuzuye kandi gishyitse kugira ngo natwe tuzagere imbere yawe dushyitse urakoze reka ibyo ushaka kandi ushima bibe kuri twe mu izina rya Yesu Kristo wakoze amen uyu mujyi wa Kigali turabyibuka igihe gitambutsa turakize cyari umwijima twari dupfutse iminwa tutavuga Yesu turagushimiye twumvaga abatangaza avuga ngo mugume mu rugo ariko ubu waratubahoye tugeze Kicukiro shari dusanze bene data bakuvuga neza dusanze bavuga imirimo wakoze dusanze bavuga iby'imbaraga wakoze dufatikanirije hamwe natwe ab'Inyarugenge tugushimiye iyo mirimo myiza wakoze ibyo wakoze tubihaye agaciro ibyo wakoze tubihaye agaciro korari Shalomo turabyibutse aleluya bene data barabyibuka twese turavuze ngo uyu munsi turawuguhaye nuhinduka umunsi wo kwemererwamo n'ubu munsi wo gukirizwamo nuhinduka umunsi w'imbabazi utubabarira ibyaha byose amaraso yawe Yesu Kristo ya yandi wamenye ku musaraba tuzeho ayo nuyatuboneho nta rubanza ruraba tukiriho oh haleluya turagushimiye maze iri teraniro uribemo kandi uduhe ibihe byiza abaraha bose bagubwe neza abaraha nibagubwe neza abaje barwaye nibakire ndwara z'imihiri z'imibiri bakire abaje barwaye indwara zo mu mwuka bakire abo bose batahane gukira kandi abantu bawe bose batahe bishimye bavuga ngo Imana ishimwe ko yatugeneye ibihe byiza tugukomeye amashi mu izina rya Yesu Kristo amen Haracyari byiringiro, haracyari byiringiro
ngwino mu maraso ya Yesu ngwino winjire Yesu angutsengeye Yesu ateze hama woko ngwino winjire haracyari byiringiro haracyari byiringiro giro ngwino winjire Yesu ateze amaboko Yesu ateze amaboko Haracyari byiringiro Haracyari byiringiro Ngwino winjire Yesu ateze amaboko amaboko Ngwino winjire Ngwino winjire
byaturemyemo imbaraga urya musi mwami wumvise gusenga kwacu byaturemyemo imbaraga uri mana So ya babyeyi byabaremyemo imbaraga uri mana We
Indirimbo ivuga ku maraso ya Yesu utekereje cyane haleluya manshi Nasci
ndashima umusaraba ndashima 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 umusaraba yarabambwe turababurwa kwarukugira ngo twesaza turonke yateshejwe agaciro umwana w'Imana kwarukugira ngo ababyeyi azabaronke yambitswe ubusa ku manwa yangu kwarukugira ngo abashumba bacu azababone yarababashwe Yesu kwarukugira ngo twese tuzamubone idutase gutesha agaciro y'amaraso yamenwe ku bwacu idutase idutase no idutase ntabwo neze gutesha agaciro y'amaraso wamenwe ku bwanjye ayo maraso ya ayo maraso niyo yatumye twera yadukuyeho urubanza ibyaha twahoraga tuzemo
Haleluya. Twongere tuzamurira Imana icyubahiro. Imana irakwiriye gushimwa n'ibyaremwe byose. Haleluya. Imana ishimwe. Thank you Jesus. Abatejenjewe gupfa
Moya kose
Hallelujah.